muraho neza abana beza ndetse n'ababyeyi banyu ndabasuhuje cyane yambi mumeze neza nizeye ko mumeze neza nk'uko nanjye meze neza niba kandi harimo urwaye yumva atameze neza cyangwa se yagize akandi kabazo ndamubwiye ngo impore mama. Niba uri mushyashya rero ugeze hano iwacu kuri twiga ikinyarwanda Kidston nguhaye ikaze nizere ko uratwiyumvamo ukibona nk'umwe muri twe abasanzwe babana nanjye umuryango mwiza nkunda cyane ni ukuri mukomere ndabashimira cyane cyane pe kandi mbikuye ku mutima. Imana y'amahoro, Imana yo yaturemye ibampera umugisha itagabanyije niyo ifite byose mu biganza byayo. Ntabatindiye rero uyu munsi turiga isomo ryo kwibwirana. Kwibwirana murabizi? Kwibwira umuntu muhuye ukamubwira izina ryawe nawe akakubwira irye. Iryo ni ryo somo uyu munsi turi bwige nizere ko murarikunda riraryoshye cyane abana riraryoshye ni ukuvuga ngo ugiye kujya ubaza abantu bose uko bitwa nawe ubabwira izina ryawe bizatuma ugira inshuti nyinshi. Naho mu kanya rero isomo ryacu rero reka turitangire ubwo nizere yuko abana turarangiza kurivuga uzi kubwira mugenzi wawe uko witwa nawe akakubwira uko yitwa. Ubwo rero turatangira tugira tuti nitwa Chantal, wowe witwa nde? Uko ni kubaza undi mwana cyangwa se undi muntu kugira ngo wumve uko yitwa. Biroroshye? Yego biroroshye abana, biroroshye kandi biroroshye cyane muraza kubikora. Ni ukuvuga ngo nitwa uhita uvuga izina ryawe noneho ugahita ubaza uwo ubw'izina ryawe uti wowe witwa nde? Ubwo nawe agahita akubwira izina rye. Ubwo rero murumva ko biri kugenda byoroha cyane, biri kugenda bisobanuka uhereye ku byo twize, gusuhuza, gusezera. Ubu noneho urashobora kubaza umuntu uti witwa nde? Akakubwira izina rye nawe ukamubwira izina ryawe. Ni ukuvuga ngo nitwa ugakurikiza izina ryawe. Wowe witwa nde? Nawe akakubwira izina rye. Aho ngaho ushobora no kumubaza uti papa wawe yitwa nde? Akakubwira izina rya papa. Mama wawe yitwa nde? Akakubwira izina rya mama. Mushiki wawe yitwa nde? Mukuru wawe yitwa nde? Musaza wawe yitwa nde? Inshuti yawe yitwa nde? Ni ukuvuga ngo ahangaha uba umaze kuvuga ikinyarwanda neza. Nta n'umuntu wakubwira ngo nta kinyarwanda uzi. Oya, ahangaha numara kumenya kubaza ibi ikinyarwanda uzaba ukizi neza cyose, sibyo? Kanze mbabwire rero ikindi kintu ukurikizaho noneho iyo umaze kubaza umuntu izina. Ubwo rero iyo urangije kubwira umuntu izina ryawe ukamubaza nawe uko yitwa uhita uvuga uti nishimiye kukumenya, nawe akagusubiza ati nanjye nuko. Ubwo umuntu nakubwira ati nishimiye kukumenya nawe uzajya umusubiza uti nanjye nuko. Ubu noneho ngiye kukubaza izina ryawe uhita unsubiza, sibyo? Nitwa Chantal, wowe witwa nde? Yego nishimiye kukumenya Kevin. Yego uri kubisubiza neza rwose. Kambaza undi mwana wundi numve nawe uko yitwa. Nitwa Chantal, wowe witwa nde? Yego nsubije neza munyana, nishimiye kukumenya munyana.
uti nanjye nuko binkoze ku mutima rwose ni ukuri kandi munyaho byumve nishimiye kukumenya nawe Kevine nawe Teta ndi kubareba mwese yego cyusa nishimiye kukumenya nawe Igo na Kevin yego sha murakoze cyane rero ubwo nizere ko mubimenye mu kanya ngiye kubakorera akantu ka surprise muzakariko nimugategereze rero mwumve kararyoshye cyane. Ubu rero ngiye kugira ikiganiro hamwe n'umukobwa wanjye kugira ngo mfashe abana kumva neza ibyo bagomba gusubiza. Bite? Byiza. Amakuru? Ni meza. Nitwa Chantal. Wowe witwa nde? Nitwa Latisha. Nishimiye kukumenya. Nyandiye nuku. Papa wawe yitwa nde? Papa wange yitwa Eric. Mama wawe yitwa nde? Mama wange yitwa Chantal. Musaza wawe yitwa nde? Musaza wange yitwa Ricky. Ufite inshuti? Yego. Inshuti yawe yitwa nde? Inshuti yange yitwa Lynn. Urakoze cyane. Urakoze nawe. Mwabyumvise rero bya bindi nashakaga kubatunguza ko hari kugira ngo mbumvishe ko mvugana n'umukobwa wanjye ko nawe ikinyarwanda amaze kukimenya namwe muzakimenya. Uzi ko nta kintu na kimwe yari azi kandi mugomba no kumushimira niwe watumye mbigisha ikinyarwanda mwese kuko rwose nabonaga tutumvikana nkumva biri kumbabaza none muri kumva atamaze kukimenya. Yego nizere ko namwe ejo mwese muzaba muri kukivuga neza nka Latisha cyangwa Chantal sibyo? Yego rero murakoze cyane abana buriya nizere ko muri kubyibuka uko umuntu abaza nitwa Chantal wowe witwa nde? Yego nishimiye kukumenya. Yego bisubije neza rero ubwo isomo ryacu reka turisoreze hano kandi mbashimira mwebwe mwese mwabanye natwe kuva isomo ritangiye rikagera aho rirangiye. Ni ukuri niba wumva hari ikindi isomo rikunguye rwose ntugende udakanze kuri subscribe ngo unankurikire kuri TikTok aho ntanga amasomo ya buri munsi. Ni ukuri uraba ukoze cyane kandi uteje imbere igihugu cyawe n'umuco nyarwanda ndetse n'ururimi rwacu rwo Kinyarwanda muri rusange. Naho ubutaha murabeho.